Twongere kubifuriza igitondo cyiza abadukurikiye kuri Kugira TV. Mwaramutseho, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nzajya nkomeza mbanze kwifuza igitondo cyiza kubera yuko nzi ibyiza by'iyo umuntu abonye igitondo, kuko njye hari igihe nigeze kwifuza kubona igitondo mara igihe ntabibona. Kubera yuko umunsi umwe ajyaga gushira nkumva wagira ngo n'umwaka ushize, iyo nzabone igitondo mbone bwije bukeye, ibyo nabibonaga nk'igitangaza kuri njye, kubera yuko umuntu utabungana naho ari icyumweru gishize. Rero niyo mpamvu iyo mvuze igitondo cyiza mba numva njyewe hari ibyishimo byinshi cyane iyo mbonye bukeye kandi bugacya amahoro. Hari abaryama bugacya batakemerewe kubona umucyo, bugacya bashyizeho umwuka. Wowe rero ubugira ubuntu bwo kugira ngo wongere kubona iki gitondo, reka tujye dufatanya gushima Imana ibaye tugeje kuri iyo saa, ko tuzi byose ko ari ibitugezaho. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Umusomyi wacu rero iki gitondo turasoma Zaburi 133. Navuga ngo ni yose, turayisoma yose, guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Yego. Hanyuma ikibazo umusomyi watubwiye turi buze kwibaza ni ikibazo cya mbere. Ikibazo kibaza ngo ibyo nsomye birambwira ibyande kandi biranyigisha iki? Reka dusome mu izina rya Yesu Zaburi 133, dore ku murongo wa mbere, umutwe w'amagambo uravuga ngo indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Ngo dorere, erega ni byiza n'iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe agatembera mu bwanwa bwa Aroni, agatembera ku misozo y'imyenda ye, kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Herumoni kimanukira ku musozi Siyoni, kuko ahariho Uwiteka yategekeye umugisha, ariho ubugingo bw'iteka ryose. Amen. Ayo niyo magambo dusomye muri Bibiliya umusomyi uyu munsi watubwiye gusoma. Hanyuma ngo ibyo nsomye biranyigisha iki kandi birambwira ibyande? Turatubwiye bya Dawidi, hanyuma biratwigisha kubana neza. Muri rusange icyo bitwigisha ni ukubana neza. Batubwiye ko byageranyijwe nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe agatembera mu bwanwa bwa Aroni. Reka twumve umusomyi icyo watubwiyeho mu magambo arambuye, icyo wadusobanuriyeho. Umutwe w'amagambo umusomyi bagaragaje cyane ni ugira uti erega ni byiza ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje. Ubumwe bw'abavandimwe ni ubw'igiciro kuri Dawidi. Yari azi ubusharire bw'uwo mutima buzanwa no kwicamo ibice mu muryango no mu gihugu. Twabisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli mu gice cya 13, umurongo wa 30 n'uwa 31, tukabisanga mu gice cya 15 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku wa 18, tukabisanga no mu gice cya 20. Ngo arashushanya ubumwe n'amavuta meza Mose yasutse bwa mbere ku mutambyi Aroni. Twabisanga mu gitabo cyo kuva igice cya 29 mu murongo wa 7. Aya mavuta yabaga agizwe n'uruvange rw'amavuta meza ya Elayo n'imibavu y'amoko 4 itandukanye ihumura neza kandi igiciro cyinshi. Ibyo twabisanga mu kuva mu gice cya 30 uhereye ku murongo wa 22 ukagera ku wa 25. Yasukwaga ku mutwe w'umutambyi gusa, agatembera no ku myenda ye. Impumuro yashoboraga kugera no ku wamukikije ni kimwe n'ubumwe n'amahoro. Aho biri haba urukundo no gusangira ibyiza. Aho byabuze abasengaga ntibaba bakibaye impumuro nziza ikururira abatizera mu rusengero. Umusozi Herumoni.
ikime cyo kuri uyu musozi kiva mu nyanja ni isoko y'uburumbuke ndetse n'umugezi wa Yorodani. Aha hantu havugwa umugisha, niho rero Dawidi ageranya na Siyoni ubuturo bw'Uwiteka, aho ubwoko bw'Imana buteranira. Aho niho Imana isukira umugisha kuri Isirayeli ngo dusabe Imana kuyikiranukira, kugira ngo ubumwe n'uyu mugisha bitabura mu miryango yacu, mu materaniro, mu matorero yacu no mu gihugu cyacu. Aya magambo twasanga mu Bakorinto ba kabiri igice cya 13 umurongo wa 11. Amen. Kudusaba Imana uyu mugisha n'aya mahoro ntibibure mu ngo zacu, mu matorero yacu no mu gihugu cyacu. Ibi ni byiza byo kubana neza bari kutubwira. Ese aho wowe uri kunyumva muri aka kanya, wowe unkurikiye muri aka kanya, mu muryango wawe, iwawe, mu itorero ryawe, mubanye neza? Ko watubwiye ko ari byiza iyo abavandimwe babanye mu mahoro, baturana mu mahoro. Ese abaturanyi bawe aho murumvikana na mahoro? Hari aho biba hamwe ugasanga abaturanyi ntimuhuza, ntimuvuga rumwe, ndetse no guhera mu ngo hari aho usanga mu ngo amahoro ari makeya. Urumva iyo mu ngo amahoro ari makeya, mu itorero ntago bizapfa kugenda neza, kandi no guhera iwawe hafi nta mahoro ahari. Reka dusabe Imana idushoboze kugira ngo tube ab'umugisha, kugira ngo Uwiteka asuke imigisha aho turi. Kuko Dawidi aha hose, haba mu ngo, haba mu itorero, iyo hari amahoro n'urukundo, yabigereranyije na wa musozi Siyoni Imana yajyaga itangiraho umugisha. Na n'ubu ngubu rero umugisha, iyo tubana neza mu mahoro no mu byishimo, imigisha iza mu ngo zacu. Reka nkwifurize kugira ngo nawe Imana igufashe. Niba wowe unyumva hari aho ibintu bitameze neza, hari ahatari ukumvikana uwo mugisha Imana, niyohereze Mwuka wayo wera aze abahe guhuza, maze uwo mugisha ibasukeho, umugisha ubagereho. Amen. Tata twese wo mu ijuru, tugushimiye kuko kugira neza kwawe, tugushimiye kubw'inyigisho zawe. Rero duhe izo mbaraga Mwami, ijambo watubwiye ko dushobozwa byose nawe Kristo, duhe imbaraga turazirikana, ngwino dushoboze rero, maze amahoro akomeze kuboneka aho turi hose, maze natwe duhere ko duheshe icyubahiro cyawe, imigisha utanga itugereho, dukomeze duhimbaze izina ryawe. Dusabiye afite ibibazo bitandukanye, abarwaye, data ibibazo ni byinshi muri iyi si, buri wese ikibazo yaba afite arimo gusaba ngo gikemuke, turamusabiye kugira ngo data wa twese Yesu Kristo wumve gusenga kwe. Reka Mwami ibyo agusaba, kuko asaba mu izina ryawe Yesu Kristo. Data wa twese, muriye mu isura y'umwana wawe ukunda Yesu Kristo, maze umusubize gusenga kwe kugira ngo umuremere amashimwe. Data nzi yuko nanjye ndemeye amashimwe ubwo ntabara kukansubiza ubuzima narimba ubuze. Yesu Kristo, uyu munsi niyo mpamvu ndimo ngushima. Komeza kuba natwe muri byose, komeza kumva gusenga kwacu, komeza data kurinda intambwe zacu z'ibirenge byacu, komeza kurinda ibitekerezo byacu n'imitekerereze yacu, kugira ngo Mwami ibyo dutekereza n'ibyo tuvuga byose bihesha izina ryawe icyubahiro. Mu izina ryawe ryera tubisabye twizeye. Amen.